Uyu ni umupadiri wihaye Imana watinyutse agafata umwana w'umukobwa ufite imyaka 15 ku ngufu. Ndabizi ukimara kubyumva urikanze, nibyo koko. Umupadiri mu kigero cy'imyaka 28 hagati ashira 30 yatinyutse agakora ku mubiri w'umwana w'umukobwa ufite imyaka 15 w'umunyeshuri, harangiza akamufata ku ngufu akamutera n'inda. Yego koko byarabaye, gusa abantu bose babyumvishije bibatera urujijo kuko bari kumva ko atari byo. Ese mama, niki cyatiye umupadiri utinyuka agafata umwana ku ngufu kandi ari moto? Icya kabiri, ese umupadiri ajya gufata umwana ku ngufu umwana yari yabyemeye? Ibi byose tugiye kubirebera hamwe, tubikusanye ndetse tubikugezeho. Wowe uri kutwumva, tega amatwi, tera agatebe gucere hafi, wumve inkuru y'umupadiri watunyutse gutinyuka agafata umwana ku ngufu kandi ari umunyeshuri yagakwiye kumureberera, ahubwo agahita ahitamo kumuhohotera. Bivuga ko uyu mwana w'umukobwa afatwa ku ngufu ngo yatabaje cyane habura umutabara, ndetse bivugwa ko ngo yaremuhaye vino kandi iremereye cyane. Uyu mukobwa atanga ubuhamya yavuze yuko yavuye amaraso menshi cyane, kandi ngo mpadiri amubwiye ati ntuje kubwira mama na papa, atagiye umuntu ubwira ko twabikoze. Gusa uyu mukobwa igitangaje padiri ngo n'amafaranga agize amuha, ahubwo yakoresheje inyito nk'aho ari ubugome, gusa nawe akaba agiye kwigyozwa. Njye uri kumva banyita biranze kabiri, dutera impungu kana ko ijambo ryanditseho subscribe yewe niho hazakazogerana kugakande. N'ahandi wakuri inkuru irambuye yose usibye kuri YouTube channel yanjye yitwa Biri Hanze Kabiri. Hakomejwe kumva abapadiri benshi cyane bagiye bahotera abana b'abakobwa kandi ari abemera mana, gusa mu idini rya Gatolika harimo abantu bemerewe kudashaka, biha Imana cyane, bakiyegurira Imana cyane mu rwego rukomeye cyane. Kubwo mu buzima bwa bwose urinde ubaho nta gitsina gore, nta mubiri w'umugore ukozeho, ndetse yukozeho ngo urahanwa. Ese ibi bihano koko barabihabwa? Gusa uko abakobwa n'abahungu bagenda bakura, bamwe bakajya mu gipadiri abandi bakajya gusenga bakaba pasiteri bakomeye, urumva ko hari imitandukanirizo. Umwana wawe nakura uzamutorere mu icyo ushaka cyangwa se ureke yihitiremo, kuko wakugira ngo uzumve umwana wawe umuhungu yarabaye umupadiri cyangwa umwemera mana ukumva ari gufata abana b'abandi ku ngufu, kandi yagakwiye kugira imyizerere ye icyo ashaka akakiha atabiryojwe, urumva waba uri kumemukira. Abapadiri benshi bakunzwe gutungwa agatoki mu bigo bitandukanye ko bagira uburangare ku bana babarera, cyane cyane nko ku bigo by'amashuri bafatiranya abana batoya basa nk'aho batarakura cyane batarajijuka, bakabakoresha imibonano ku ngufu kandi bagafatwa ku ngufu. Abenshi barabihisha abakobwa kubera ko bazi ko niba bivuga barahanwa cyangwa se bagakugwa amanota bakirukanwa ku kigo. Abakobwa benshi barahunyorwa bafatwa ku ngufu kuba bakuriye, cyane cyane nk'abarimu n'aba bose bajye bavugwa hejuru. Gusa ibikaba biterwa nuko irari ry'umuntu ry'umubiri bari ku mubiri aba ari mana nyinshi. Gusa abenshi mu bapadiri ntibabikora, bose siko babikora ariko harimo babikora. Abakobwa benshi bajya batanga ubuhamya ariko bikabura kivugirwa kubera ko babivuga bafite ubwoba. Ndibaza nawe ubibaze, ese koko padiri ntago yemerewe kuba yabonana n'umukobwa, cyangwa se hari indi ribanga bakoresha bagaca inyuma iyobokamana bagakora ku mibiri y'abandi? Ese kubera iki twumva aya mahano akunda kuba? Kera ntibyabagaho ariko ubusigaye bibaho. Si ubwa mbere wabyumva umupadiri ku mukobwa cyangwa uwihaye Imana ngo yabyaye, ntago bibaho. Nta muntu ndumva uwihaye Imana wiyegurira Imana nk'umubikira ngo yabyaye, gusa twumva abantu benshi babikoresha bakabikora mu buryo bw'ibanga ariko ntibizamenyekane. Nta kuntu wambwira ngo wamara imyaka yose mu buzima bwa bwose amarumoni yawe akurimo akuganza akura akagupfiramo ntaguteza ibibazo? Ese ababo arumoni zabo bazishirahe? Ko umugabo bivuga ko buri kwezi abagomba gukora imibonano, ubundi mu igeno umugabo ahava akagera bitewe n'intungamubiri ajya buri kwezi agakwiye kuba yakora imibonano n'umugore, nuko kubera ko nawe ni kiremwa muntu. Ese abihaye Imana bo bigenda bite, bakora gute? Ahaha, kagira inkuru bahafi.
Mu byinshi byagiye bitangwa aho ubuhamya abanyeshuri muri iki kigo bagiye bavuga ko umupadiri ngo nibundi hari abandi yagiye atereta akabiyegereza akabireka ko ari umuntu mwiza akabaho ifunguro ryera kandi akabitaho gusa abenshi bajyaga babyanga bavuga ati kuryamana na padiri ni kizira gusa uyu mwana w'umukobwa yavuga ko yamanje kunywa kuri vino cyangwa umuvinyo umwusembuye kugira ngo ubwonko bwe buse nk'aho bujya hasi abenshi babashukisha amanota n'ibindi byinshi byo gutuma mu kigo bakomera kubagira nk'abayobozi bagahagarara abandi bana banyeshuri mu kigo ibi bintu bikunda kubaho abakobwa bagahunyurwa mu buryo butandukanye abakobwa bakaburaho uko babivuga bavuga ati baratwirukana gusa ibi byose nubwo biba hari abatinyuka bakabivuga nk'umwana w'umukobwa ubwo yabonye ibimubayeho kandi abona nta kivugirwa ahitamo kubisakuza birasohokwa ariko wumve ko ibi bintu ni bibazo nyamara abantu mwifate nimudashobora kwifata mungira uko mubigenza ariko mujya mutekereza kabiri nk'ubu imyaka uyu mupadiri yari afite ntabwo wambwira ko yabuze umukobwa atereta ashobora kuba wenda namufite ariko ari yangiso y'abagabo yatunaniye ariko se ukibaza ngo iherezo gereza yo si wayifuriza umuntu kereka utarayijyamo ariko nawe ashobora kuba yizize ntabwo wambwira ngo yabuze umuntu atereta nimbwo yaba ari mu kazi gakomeye gutinyuka kuba wafata umwana ku ngufu nk'uyu nguyu ufite ejo heza uri kwiga kugira ngo abe umuyobozi akore n'ibikorwa remezo bya leta bigezweho ariko twese abagabo twigira inama tugira icyo dukora imibiri y'abakobwa cyangwa imibiri y'igitsina gore umubiri wose uzi kutemerewe gukoraho ujye ugendera kure kubera ko nukora ku mubiri utemerewe cyangwa ukawukoraho ku gahato uzahanwa kuko inzego zibishinzwe ziri maso zirakanuye ndetse mu bintu byose bibaho amakuru asigaye yihuta cyane hari igihe ukorera ibintu mu cyumba uvuga ngo nawambona ariko buriya ngo amaso asigaye abona ibikorwa vuba bibi ibi ntabwo byemewe kuba wafata umwana nk'uyu nguyu w'imyaka 15 kandi uziko neza hari uwundi w'imyaka 20 kuzamura kugeza kuri 30 bakuze bajejutse watanga n'amafaranga akaba yaguha neza ugataha amahoro gusa biragoye kuba wakumva ibi byabaye none bikaba ku mupadiri twagiye twumva izindi nkuru nyinshi cyane zagiye ziba ariko iyi ngiyo yateye abantu urujijo bantu bumiwe mupadiri mwemeramana ariko ubwo ngubwo abasebesha abandi nubwo bavuga ngo umukobwa umwe atukisha bose ubwo n'umugabo yatukishije bose gusa mwe musigaye mwikubita agashyi kuko ibi ngibi nibikomeza gutya abantu bazagenda bagabanyuka kumva imyumvire yuko ndetse n'ibi bintu bisigaye bikorwa n'abapasiteri bigakorwa n'aba ngaba bose ushobora kuzajya uvuga ati reka nihitiremo inzira mbi n'ubundi kuyoboka inzira nziza abayoboke bacu batari bazima ntacyo bimaze gusa yemera icyaha ahanwe ariko bitubere nk'intangarugero abagabo kwa ruri kumva banyitabiranze kabiri ciao.